kina ibiri koko gise tuva mu irushanwa dusigaje umukino umwe wo gukina na Djibouti ariko twavuye mu irushanwa morale yatakaye intego zacu twari dufite zari zo kugera kure nago bidukundiye tubonye ubunararibonye muri irushanwa ndatekereza ko no gusubira mu rugo tugategura duhereye hasi ntago ikipe igahora ijya mu marushanwa yitabira amarushanwa nk'uko izi kipe twa uri hano zibikora ndatekereza ko hamwe n'amarushanwa hamwe na competition mu gihugu hari icyo byazamura ku mupira wacu w'abakobwa ubona ko urwego rujya kuba rumwe ariko iyo udafite ubunararibonye muri aya marushanwa niho ugenda utakaza match nk'izi ngizi kuko urebye nk'imikino ibiri twakinye navuga ko dutsinzwemo ibitego bine dutsindamo igitego kimwe ariko navuga ko ibyo bitego ni amakosa yacu umupira n'umukino w'amakosa niyo twakoze iyi kipa ni nziza rero igerageza kudukosora nibyo byabayeho ariko hari ubunararibonye tubonye hari icyo tuzatangamo nka raporo hari icyo ubuyobozi ntekereza ko buzakora umupira w'abagore dufite amakipe agera ku icumi ubwo iyo bakina imikino nka 18 iyo hengereye igikombe cy'amahoro wenda bakina imikino nka 25 urumva niba izindi kipe wenda zifite amakipe nka 20 urumva imikino ntabwo iba ingana ubwo ababishinzwe bashobora kureba niba imikino yakwiyongera kugira ngo natwe tujye tubasha guhangana si ibyo byonyine natumwa wenda ariko wenda hakabasha no kwitabirwa amarushanwa mpuzamahanga ya Sekafa ama eliminatoire urumva iyo babyitabiriye hari abana bagenda bagira experience urugero ni nkuru ya mwana Lydia ni umwana ufite imyaka 18 hari ubunararibonye ashobora kuba akuye ahangaha n'abandi turamutse tubazanyemo agakina nko muri iturunwa hari byinshi yabakuyemo ndatekereza ko rero bikwiye nuko iyo kompetisiyo zakwiyongera mu gihugu noneho tukagenda tubonamo impano nyinshi cyane noneho abana nabo bakagenda bazamuka tukabona abakinnyi benshi wenda ntitugende tufata abakinnyi bamwe na bamwe tugafata no mu yandi makipe ariko ibyo bisaba kompetisiyo nyine ko ibaye nyinshi nyine niho ubona izo mpano.